Hey lovies, muraho mwiriwe itewe n'igihe mubonera iyi video. Niba uri mushyashya hano, njyewe nitwa Nene. Ndagusaba ndakwinginze ngo usubscribinge kugira ngo ujye ubasha kumenya igihe hasohotse video nshyashya, hanyuma binantere kuraje yo gukomeza gukora izindi video. Now, mwihangane, video yanjye y'uyu munsi ntabwo isa nkiteguye, ndaza kuvuga ibintu mu kavuyo, munyihanganire kuko ntago nari nateganyije gukora video uyu munsi, ariko ni umunsi wo kwibohora, ni itariki ya kane, kameme, ntago umunsi wanjirika, ntagize ikintu mvuga, ntavuze icyo umunsi wo kwibohora avuze kuri njyewe, ntavuze icyo numva wahinduye mu buzima bwanjye no mu buzima bw'abandi Banyarwanda, cyane cyane Abanyarwandakazi, kuko ndavuga nk'Umunyarwandakazi. Mbanje gushimira ingabo z'u Rwanda, ndashimira cyane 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 abitanze kugira ngo igihugu cyacu kibohorwe, kugira ngo igihugu cyacu kive mu icuraburindi twari turimo. N'intwari rwose pe, mushimwe wa mugani, nubwo ntazi kuyikora coup de chapeau. Okay, reka tujye ku bintu biri serious sasa rero. Nibagiwe kubabwira kubifuriza umunsi mwiza wo kwibohora, mugire umunsi mwiza wo kwibohora, Happy Liberation Day kuri buri muntu wese. Hanyuma nibutsa yuko tugomba kwibuka kwizihiza uyu munsi, ni umunsi w'ibyishimo, ariko twibuka ko hano hanze ari icyorezo cya Covid kiri kwica abantu nabi cyane. So please twibuke nyine kwishima, kwizihiza, ariko tukurikiza les gestes barrières, dukurikiza gahunda za leta zo kugira ngo tugabanye ubwandu bwa Covid. Now, ese umunsi wo kwibohora uvuze iki kuri njyewe? Ni ukuvuga ngo ndavuga nk'Umunyarwandakazi, ntago ndi buvuge cyane ku kuntu u Rwanda rwari rumeze imbere ya Jenoside, kuko ntago mbizi, ariko icyo nzi cyo ni uko nkurikije amateka y'abagore, byose byaje guhinduka nyuma ya Jenoside, urwego tugezeho, aho tugeze ubu ngubu, byose byaje kubera ukwibohora nyine byabohoye abagore ukuntu bari batsikamiwe cyane mbere ya Jenoside. U Rwanda rufite pourcentage nini y'abagore mu nteko ishinga amategeko, ngira ngo ni 62% niba ntibeshye. Ndaza gucekinga neza, ariko ni niba na nibeshye ndaza kubyandika hano hasi nshyireho umubare nyawo. Now, uwo mubare ni umubare ukomeye cyane, ni umubare uri hejuru cyane. Ayi minisi ubundi kumubwira iki, ndarushya ariko ya nyihangane. Anyways, uwo ni umubare uri hejuru cyane. Rero ibyo byose nk'uko nabivugaga ni ibintu, ni impinduka, ni resulta y'impinduka yazanywe no kwibohora. Ni wa ngo nari naravuze muri video yanjye y'ubushize, niba utarayibonye ndagushishikariza kujya kuyireba, aho nari ndi kuvuga ku munsi mpuzamahanga w'abagore, nsobanura icyo uvuze n'icyo umaze n'icyo tugomba kujya twibuka kuri uwo munsi. Niba utarayibonye ya kugenda uyirebe, hanyuma ako ntabwo bikubuza gukomeza kureba iyi ngiyi. Nari ndi kuvuga rero mbere ya Jenoside, ubundi hari ibintu byinshi abagore batari bemerewe, usibye no mu Rwanda gusa. Kuri iyo video ncishije muri make, nari ndi kuvuga ukuntu mbere y'intambara y'isi abagore ntago bari bemerewe gukora, ntago bari bemerewe na divorce, ntago bari bafite ubwivu access ntago bari bafite access ku kwivuza, ntago babasha kwivuza neza, n'ibindi bibazo byinshi nk'ibyo. Ntago abagore bari bafite uburenganzira bwo kugira icyemezo bafata ku mubiri wabo, mbese bari nk'abasuye umuntu, ntago bari bafite ubumuntu bwuzuye. Icyo gihe rero nabigereranyije n'ukuntu hano mu Rwanda naho
umunsi wo kwibohora nyuma mbese impamvu ndi kubivuga ibi byose ni uko yakonye turi kuvuga ku munsi wo kwibohora da so umunsi wo kwibohora rero mu Rwanda ni nk'aho cya mbere na mbere u Rwanda rwari ruri ahantu habi rwari ruri kuri zeru rero nageranya ko umunsi wo kwibohora ari nk'umunsi abanyarwanda bazutse cyangwa babaye abandi bashyashya niba navuga ko babatijwe bakagira bakavuka ubwa kabiri niba ariko nabyita muri uko kuvuka ubwa kabiri rero guverinoma y'u Rwanda yahaye abagore yabateye kuraje yabateye sinzi nawe nabivuga gute yabateye imbaraga yabashishikarije gukora uko bashoboye kose kugira ngo babashe kuba baba abantu bafite independence abantu bafite uburenganzira mbese bakoze uko bashoboye kose kugira ngo habeho kuringanira kugira ngo twirinde gutsikamirwa kw'abagore twirinde gutsikamirwa uko ariko kose gushingiye ku gitsina muri make Abanyarwandakazi rero njyewe ku giti cyanjye nk'umunyarwandakazi icyo ndi buvuge umunsi wo kwibohora unyibutsa cyangwa uvuze kuri njyewe nuko ari umunsi nashoboye njyewe n'abandi bakobwa benshi n'abandi banyarwandakazi ni umunsi twashoboye kuba twahabwa uburenganzira bwo kuba twagira uburinganire bwuzuye n'abasaza bacu uburinganire bwuzuye n'abagabo bacu ubwo buringanire rero dufite ayo mahirwe dufite nifuje kuba nashishikariza abakobwa bose abagore bose abari n'abategarugori mbibutsa ko dufite uburenganzira abantu benshi ku isi bifuza hari abagore benshi bavuga ati iyo mba naravukiye mu Rwanda kubera ukuntu bazi ko dufite amahirwe ariko ayo mahirwe ntago turi kuyakoresha neza ayo mahirwe ntago turi kuyexploita neza ayo mahirwe turi kuyapfusha ubusa muri make ni nka kuriya bavuga ngo wambaye uruhu rwera mbega igisebo ndasebye icyo nzi cyo nuko muri kubyumva yuko iyo ufite ikintu utagiha agaciro iyo ufite ikintu ugifata nk'igisanzwe kubera ko uba utazi abatagifite ukuntu bakifuza utazi abatagifite ukuntu bababaye kuba badafite icyo kintu muri make nibyo ngibyo nashatse kuvuga rero ndashishikariza abakobwa ndashishikariza igitsina gore ngo aya mahirwe dufite tuyakoreshe hari ibindi bugu ayo mahirwe bayabonye ari uko bapfuye ari uko byabaye estrago bagiye kwigaragambya abakozi b'iki ariko twe twagize amahirwe leta yacu guverinoma yacu ikora uko ishoboye kose kugira ngo itworohereze kuba twazamuka ngo tugere ku rugero abasaza bacu bari bagezeho aho bo bari bagese kure baradusize kuba rero amategeko itegeko nshinga code penal n'ibiki byose biduha uburenganzira bungana n'ubw'abasaza bacu bungana n'ubw'abagabo bacu tubivuge gutyo tubikoreshe tureke guceceka igihe turi guhohoterwa yaba mu ngo yaba ari hehe tureke kumva ko ari bisanzwe kuba umugore yakubitwa tureke kumva yuko bisanzwe kuba umugore yafatwa nabi tureke kumva ko ari bisanzwe kuba nyine twatsikamirwa ngo natwe duceceke dukoresha ayo mahirwe ndabinginze tuyakoreshe abakobwa tugire intego y'ubuzima abakobwa benshi mu Rwanda nta ntego dufite abakobwa benshi mu Rwanda twumva yuko icyo tumaze ari ukubyara icyo tumaze tuba tumva nk'aho objectif y'ubuzima bwacu ari ukuba umugore w'umuntu aribyo bituma tudindira kuko usanga umukobwa buri gihe iwabo arerwa yigishwa yuko agomba kuzaba umugore mwiza indangagaciro zose bamuha ziba ari izijyanye no kuzaba umugore mwiza indangagaciro zose bamuha aba ari izijyanye no kuzashimisha kanaka umugabo ariko ndashishikariza n'ababyeyi niba uri kureba n'iyi video uri umubyeyi cyangwa uri umukobwa mukuru uteganya kuzabyara cyangwa uri mukuru w'umuntu w'umukobwa cyangwa musaza we iyi video uyimwereke kugira ngo umuhwiture umwibutse yuko
umugore asobanuye ibintu byinshi. Ntabwo umugore asobanuye gusa umugore w'umuntu, ushobora kuba umugore. Twigishe abakobwa yuko bagomba kugira intego y'ubuzima ku ruhande rwo kuba agomba kuzaba umugore cyangwa kuzaba mama w'abana, agira objectif y'ubuzima. Usanga abakobwa benshi icyo bashaka gusa ngo ni ukurangiza ngo kwiga université, aho umuntu ajya kwiga ikintu atagikunda atagishaka, ari kugira ngo gusa azabone ruriya rupapuro arufata rubike azagenda akore akazi ka feke feke, ngo kubera ko gusa ari urupapuro afite. Ateza amaramuko ku mugabo, aho abakobwa nta kintu bari gukora, bari kwirirwa binywera za Hennessy wa mugani, birirwa bajya kwigurisha bakora ibiki. Dukwiye kwibuka tukikosora, sosiyete nyarwanda, twikosore kuri icyo kintu. Dutoza abakobwa bacu indangagaciro zindi zijyanye n'umurimo, zijyanye tubashishikarize gukunda akazi. Abakobwa b'Abanyarwanda benshi turabanebwe. Mvuze ngo iki? Mvuze ngo iki? Abakobwa b'Abanyarwanda benshi turabanebwe. Yigo tuzwiho kuba beza, ntabwo ibyo ndi bubihakane ngo abakobwa b'Abanyarwanda ni ibizungerezi, ni icyo ngicyo gusabarisha. Aba yumva ngo ni mwiza, akumva yuko azakizwa n'umugabo. Nyamara birakwiye yuko twibuka yuko ubwiza bushira. Bako nivugiraga ubwiza burashira. Se niba mutwe wawe nta kintu uhakorera, niba udakuza ubwonko bwawe, niba utabukoresha ngo ugire skills, ugire ikintu umenya kwikorera kizagutunga, uba wumva ko nukecura ubwiza bwawe nibushira bizagenda gute? Ese wari uzi ko uwo mugabo uba utegereje ashobora kuzaza atameze nk'uko ubitekereza? Ese wari uzi ko n'uwo mugabo ashobora kuza afite amafaranga agashira, mukagenda mukaba abakene pe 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 pe, nawe nta kintu ushobora? Ese wari uzi ko umugabo washobora gupfa? Impamvu byose mbivugiye ni ukugira ngo wumve agaciro ko kuba nk'umwana w'umukobwa, nk'umukobwa, nk'umugore ufite skills, ufite ubumenyi bushobora gutuma witunga, bushobora gutuma ugira icyo wimarira mu buzima. Duhindure imyumvire yo kumva yuko urezwe ukuri ukuze gusa kugira ngo uzabe umugore w'umuntu. Wige ababyeyi batwigishe kumenya ngo ushobora kuzaba director, ushobora kuzaba muganga, ushobora kuzaba, batwigishe skills. Ese iyo umuntu ashaka kuzaba umuganga agomba kwitwara gute? Ese iyo umukobwa ashaka kuzaba umukobwa ukomeye w'umuyobozi arerwa gute? Aba akenewe iki? Ibintu ugomba kwirinda n'ibiki byose. Iyi video rero nateganyije yuko iri bube ngufi, ariko nyine iyo ukoze iminota bipanda nyine nuko biza mu kavuyo, ukabwejagura ukavuga ukisubiramo. Ariko mwihanganire gusa, ndumva icyo nashaka kuvuga nakigezeho. Mwakoze rero kubana nanjye. Ndabasaba ngo musubscribe nkuko nari nabisabye mbere. Iyi video uyikunde, niba ubona hari icyo ikonje ikwigishije, harimo noyereze undi mwana w'umukobwa ubona ko nta ntego n'imwe y'ubuzima afite usibye gutega yuko ngo azashaka umugabo ari uzamutunga, ari uzamukorera ubuzima. Umwibutse yuko nawe iki gihugu cyaduhaye uburenganzira bungana, iki gihugu cyadushishikarije kuba twagira icyo twigezaho gikomeye, kuko ntaho twahejwe. Murakoze rero, naho utaha. Ciao ciao ciao.